umupira ukugira ho umupira wowe nese ubwo gikuye nago mbizi kihorero raza oya shaho Judy ndagukubita uratuma njye amari yagukuramo imyenda Judy nago gikuye nese rugukabona Hello, hi, beautiful people. Mumeze gute nize ko mumeze neza cyane. Nanjye ko muri kubona meze neza. Ndi kumwe n'ikizungirizi. Kobwa mwiza. Reka mbonere ko bayikaze muri sanga muryango mugari Uwera Judy family. Nkuko mumenyereye ntago njye mbakushona. Nawe njye mbatengwa. Nawe njye mbatengwa. So, umuntu turi kumwe mwese muramuzi. Nutamuzi uramenya mukanya mukobwa mwiza nakubusindi wabibwiye bibwire Hi nitwa Umulisa Neri uzwi nka wini cyangwa Neri useka neza nubwa mbere mukobwa nawe mutoba so twahaye ikaze mu muryango mugari niyo rwa mbere tugiye kubana Nukijwe kino kiganiro nanakubita gukora subscribe kugira ngo urusheho kuba mu ba mbere babonye video yanjye igisohoka. Aha, niburwaye amahero y'Imana bari nase ko mfite utugamo twinshi. Neri amakuru. Ni meza yawe se. Ni meza cyane, urasa neza. Merci. Kuko urusha. Bakumanuke. Oya. Agarukira. Oya sha, rewa sha. Uzuko muri ku Nelson. Nukuru urasa neza. Ku Nelson. Nelson ni amakuru y'iminsi. Amakuru ni meza. Hari hashize iminsi warabuze. Nunjye wabuze asa cyane wowe. Sanjye mba marida. Kumva nibereye aha ngaha se. Naburiye hano. Ubwo ni twe twabuze. Ariko twabonetse. Ok, ni byiza noneho. Umeze neza. Meze neza nari ndashima Imana. Uri umukinnyi wa filme ukaba umu video vixen mbese muri make uri umu actrice kuko ntabwo wajya muri video of course uri umu actrice ubwo muri make uri umu actrice ni iyihe role wakinnyi ukavuga ngo ahangaha ndabemeje role sagenererwa ibi ntererwa ibi abantu benshi hari abantu bavuga benshi ntago babishobora urumva nari ndi ahantu hari abantu benshi bandeba noneho kandi ngomba gukomeza nk'actinga nk'ibintu nyine bya nyabyo uriya munsi narasebye oya ntago wasebye nibyo bintu byari byangoye ku buryo numvaga ndi gutitira mu maguru meze gutya ariko iriya role njye yarankomye kuko hari igihe urumva nk'urugero nkanjye umuntu ashobora kuza akanterera ivi turi mu bantu benshi kuko ntifuza kumusebya kandi ntamukunda nkavuga ngo reka nyambare tujye ku ruhande mbwa atakira imitayo ntabwo nari mbirimo nyine ibyo ni mu buzima busanzwe uri kumva nge nari ndi ku acting wari uri ku acting nawe uri acting babikubwiye ngo ukatire umuntu muri bari abantu mu mujyi wa Kigali abantu barimo manene n'abantu barifataga bakambwira ngo ngo please say yes mbabwiye ngo ngomba gukatira Inurumva byarangoraga gusa nyine nagombaga nyine ikintu nje tuvuga ni isomo ku bakobwa sibyo kuko hari nk'ukuntu mushobora kuza akagutera ivi mutabivuga cyangwa se ndari nabwo mugikundana nta bintu birenze muraganira cyane ukabona araje gutera ivi utinye kuvuga no kandi nyine ugomba kuba wowe ukavuga ikiri mu mutima wawe nago abikora muzo nsanga nago abikora na yemera sibyo twagera imbere nkakubwiye ati nanze kugusebya gusa ntabwo twabiganiriye ntabwo ari ibintu twaganiriyeho cyangwa iki ariko ntekereza ko umuntu ajya guterera ivi mwaramenyanye mukundana bizi neza ntabwo umuntu yapfa kuza akaguterera ivi kuko nawe abakuzi ubuse byaba bigoranye ariko abantu benshi akenshi sinavuga ngo ntabwo bakatirwa hari abahungu bakatirwa barakatirwa cyane ahubwo ntitubimenye nanjye nabikora nk'uko ntubimenye nka yemera iyo meta nanjye nkagusubiza ibyawe twagera ariko aho ngaho ni nabyo byiza kuko haba harimo nyine akantu ka discipline gusa nanone iriya meta kuyemera hari ukuyemera utamukunda so kwa kundi abantu bafataga video bagiraga gute bo ntago bazi ko wageze ku ruhande ukabita umubwira ati wapi
Nje mbonwa ikiza rero kuntu wavuga kuri kuri mu mutima wawe umuntu yega kababara cyangwa sakana se bariko bavuze wabaye wowe. Ariko nyine mu bantu arababara agaseba ariko muri mwenyine arababara gusa ariko nta gaseba ukashaka kuvuga ati twabivuyemo ntihagira n'umwaza ati se fiance wa vipi ukicicekera na muntu wabigira ikibazo ariko ibaze mutereye untereye ivi mu bantu nse mbwa ntago byakunda wanakikunda hasi uzuko ari byo bitera abantu toroma hari akantu nabonye ejo bundi kumukobwa muremure wakunda nyine umutipe uramujama mugufi no ubanza haraje ko urukundo ubanza haje ko haka behind the scene kuko umukobwa yaje bari kumusunika nyine baravuga ngo uramukobwa ashobora kuba atarabishakaga baramuhatiriye yemeye kugira ngo nyine adasebye umuhungu nagera inyuma wabona ariko bazanashakana mana urukundo ariko rubaho urukundo rwa ntabwo byizera urukundo nge nizerera mu rukundo nge nizerera mu rukundo batiye kuri kuzunguza umutwe nabyaraze biragutunge nge nizerera mu rukundo cyane mbona nge watangiye gukina muvi ryari? Natangiye gukina muvi sunda 2021 2021 nibwo natangiye muri sinema. Nibwo natangiye mu ndirimbo. Nabigiremo umwaka umwe. Byose bigiye mu mwaka umwe. Watangiye muri he muvi? Sha reka nkubwire rero natangiye muri muvi bita Bad Bitch. Nyina na Nanjuga. Rikumva sinzi niba ikiri kuri ikiriho kuri YouTube channel ariko sinzi neza banza barayisibye njya nibwo nahitaga njya gukina nahisemo na Ozire tuganira kuri telefone ngana njya nkunda ibintu byo gukina sinema ndashaka nyine nzajya muri sinema arambwira nta kibazo nagufasha sha umunsi umwe arambwira bari Norvege ngo nima basange bari gukora ndagenda nsanga hari iyo bayirunga hariyo Rukasi na Ozini nyine n'umudirector witwa Kobe sha nangiye muri filime yitwa Umuntu Series niyo natangiye gukinamo nyine niga gukina baramfasha Ozire turagusuhuje ndabizi kimwe kiganira Ozire wazamuye umwana w'umunyarwanda uretse ko ntabwo Ozire wenyine wanzamuye abantu twahuye uwo munsi bose baramfashije yaba ari uwo mujama Kobe kuko Kobe we noneho yahise anjyana no mu ndirimbo na wese utangira kuma ibiraka byo kujya mu ndirimbo nyine amuza n'abantu anjyana no mu zindi sinema yaba ari Kobe yaba ari Ozire yaba ari Lucas bose nyine ni abantu nasanze muri sinema bo banyereka nyine ukuntu muri sinema bifata cyangwa ukuntu bakina bambwira ati bakina gutya nk'ibyo nayirunga noneho irunga we yaradukubye irunga twumvaga ari pro numva nawe turamusuhuje tusabizi nawe ari kutiza mu kiganiro papa wanjye papa jessica umeze neza none se njye hari akabazo nkunda kwibaza of course nanjye ndi umwatrice abantu bajya banabimbaza ariko nawe reka mbikubaze tunabiganireho sibyo hari ukuntu abantu bavuga njye njya ntanga ukuri kwanjye ngo abantu cyane cyane abakobwa dukina sinema ngo usanga benshi ari indaya cyangwa se ngo ugasanga ngo wagiye muri muvi kubera ko hari ikintu utanze oya ngo kubera ko ngo habayeho ruswa ngo manguhe nyine tu ruswa y'igitsina ya oya sha nagize amahirwe sindajya gukora nyine ahantu ngo bambwire ngo ngomba gutanga iki sha nahuye n'abantu b'amanyamugisha gusa nyine abakobwa bose siko turi wenda ntago navuga ngo ntago byabayeho kuko ibintu ntago baje ngo babivuge ngo bihite bibaho ni ibintu nyine byabayeho bagiye kubivuga ariko hari abantu bamwe na bamwe byabayeho ariko sha ntago nigeze mbona nabyo gusa nyine abakobwa dukina abakina filime burya ntago twite ndaya cyane uzi umukobwa ujya mu ndirimbo n'umubyeyi arakureba agahita avuga yakorana n'umwana we utajya mundi bakahita avuga tugiye kunyangiriza umwana babyeyi ntabwo tubangiza abana hari ukuntu nyine usanga umuntu avuga ngo kujya muri filime hari ikintu watanze manguhe cyane cyane ku mukobwa noneho
Wowe ubivuga iki? Nyine ntago navuga ngo hari ababisaba wenda ariko ngiye nagiriwe amahirwe nta urambwira ngo nyine ngira icyo ntanga kugira ngira icyo mabwa nyine kugera wenda njye muri iyo sinema ntago byigeze bimbaho niba narahuye n'inshuti nziza simbizi gusa nyine ntago twavuga ko bitabaho kuko nta kintu kivugwa kitabaho Nanduru ivugira ubusa ku gasozi. Ese gazi migani. Shaka kubukuze mutwije. Shaka kubukuze mugenzi wawe. Havi ibyo tubireke. Kuko nshaka kuba nkubyaye. Ahubwo ahantu nzi badufata nabi ko tutari umukobwa ujya mu ndirimbo. Umukobwa ujya mu ndirimbo akenshi wenda biterwa n'imyambarire tuba twambaye mu ndirimbo ubundi bigaterwa wenda n'ukuntu twitwara sinzi ariko njye mba numva nyine nta kidasanzwe kirimo niba ari uko wenda mbikoramo ariko ku giti cyanjye kujya mu ndirimbo ntabwo bisobanuye kuburinda nta nubwo bisobanuye abanyarwanda bicare bumve ko abakobwa bajya mu ndirimbo ntabwo turyamana n'abantu tuba twakoranye nabo icyo ni icya mbere abantu bose bazi ko niba ukoranye n'umuhanzi runaka mwaryamanye hoya ntabwo tujya turyamana n'abahanzi cyangwa n'aba-director bazo rero abanyarwanda bo umukobwa ujya muri video ni ikirara nigeze gukina aga filme twerekana ubuzima nyine abasinema tubayemo tuvuga urugero nyina filme umubyeyi runaka ari ahantu arimo arandeba njye nkundana n'umusore we umusore we arambwiye ati mama ndashaka nzaze kukwereka umukazana mama akishima akitegura nahagera yabona ni wa mukobwa yirirwa areba muri sinema imyambarire tuba twambaye ahita yumva ko nyine Neri wo muri sinema na Neri ujiwe n'abantu bamwe nta nubwo yumva ko ibintu muba mwakinnye baba babyanditse ari n'akazi noneho haba hari n'abandi bantu benshi kuri iyo seto bari inyuma ya kamera atavuga hoya urumva uwo mumama nyine yahise avuga ngo hoya ngo gute ngo indaye mu rugo rwanjye ngo wirirwana n'abagabo mu buriri ni sinema twari turi gukina ariko bibaho ni sinema narayibonye mu isi dutuye bibaho urumva nk'umubyeyi nkatwe nk'ibyo bintu niba bibaho ubwo urumva twe twaba dukorerwa hotel gute bumva yuko ibintu nyine ari byo nkora egora hariya ubu uri mu kazi hariya mba ndi hari noneho cyane cyane mu ndirimbo wenda muri filme ushobora kuvuga ngo hari umudirector wenda se na nyiri filme n'abakinnyi ariko mu ndirimbo haba hari abakameramani nka batanu haba hari abadirector nka batatu umudesign haba hari umukeup artist ababyinnyi haba hari team nini cyane noneho haba hari na wa muntu nyine ugutoza ukuntu wigira ngo nifata n'ugira gute so rero nyine ari ukuntu umuntu afata ibintu ko bitari reba nko muri ndirimbo ya melody Norris ari umvaranye ngo Norris ntari ko numva agira ngo byanjagaraje irasha dibarimo n'uziri ya akinyuma urumva Harano bavuze ngo birahe ngo bari bari ngo kubikora byanyabyo. Ukibaza niba hari umu makeup, hakaba hari umu design, hakaba hari aba director. Uwo muntu we n'umusazi ku buryo agiye kuryamana n'umuntu ndi areba. Ntabwo bishoboka mani abari abana hanze bari natwubaha. Kuko hanijya atagukora mukora natagukora. Kandi nyine wambaye babiteguye. Nyine kuriya niyo myambarire iriho. Gusa nyine ntago aribo tuba turibo kari akaba ari akazi inyuma ya kamera uburundi mu Judy wa hano ntago ari we Jessica Jessica ubuse Judy na Jessica ni bamwe kareka ahubwo na Judy wo muri Secret Love na Judy wo mu buzima busanzwe ni abantu babiri batandukanye nkuko bazi abantu bumva yuko we nuriya muhungu mukina muri Secret Love mukundana iyo bajya babimbaza None se Judy bati barakundana iriya ni sinema iriya ni filme none se wa Mati mu buzima busanzwe okay turavugana ariko nta nubwo turi aba best friend cyane kugenda navuga ngo dushobora no kumara n'ibyumweru tutavuganye tugahura duhuriye kuri seti tukakitinga ibyo batubwiye bikarangira nyine ubuzima bugakomeza ariko ugasanga umuntu arakwandikiye n'umufana ngo ndagukunda we nuramuhungu mubore ntimuzatandukane ngo rwose ndabakunda cyane
Niba ari muri cinema bakubwije ukuri nimuzatandukana muri cinema mukomeze mwa acting. Ari n'ubishyira mu buzima busanzwe ati muzabane turabashyigiki. Noneho kibaza ntuza. Okay, muri filme tuzabana ko turi no gupanga ubukwe ariko nubwo muri filme ntago ari byo mu buzima busanzwe. Umunsi nambaye agati bazavugana ko zashyane. Kandi nambaye muri cinema. Muri cinema nyine nzaba nakoze ubukwe ariko mu buzima busanzwe nzaba ndi single. Uzaba uri single sacha. Single serie pe. Ibi nyine sometimes biranababaza kuko mugani wawe usanga ari nihohoterwa kuko niba ushobora kugera ahantu ugasamo narabwiye ngo ndakwanga bitewe n'ibintu ukina. Nahuye n'abantu muri shike hariyo umumama na mamariza imyenda. Urumva? Sa kenshi ngo ndakuba ndiyo. Noneho mura n'umuntu arambwira ngo Judy kuki ugira umushiha? Ubwo ngubwo nibwo secret love yari ikiri gutangira mati tutarakundana ahubwo mba ndi kumubwira ambwira ati we nta kintu twavugana mbabarira umuturage uri kumva. Noneho mwana baranuka ubwo yari umumama na banzani n'abavandimwe be n'umwana we ngo Judy kuki ugira umushiha? Noneho byaransekeje narwo byambabaje byaransekeje. Ariko reka nkubwire njyewe ikintu nizera yuko niba nakirinya ukabibona nubwo byakubabaje nagaragaye muri cinema nyine wambonye muri filme napitse ku buryo wafashe umwanya wawe unyicaraho unyicaraho untekereza mana yanjye mujye mugenda nge nta kintu bintwaye naratutswe muri cinema umukobwa wambaye ubusa umukobwa w'umugome n'ahantu bandikaga ati bakwirukane mu rugo rwanjye nk'umuntu wifata akavuga ngo banyirukane abifitemo inyungu kunyirukana kwiwe azaza kino ibintu nyina yegora. Noneho ikintu kirenze ni ukuntu usanga uwo muntu iyo yanasohotse utarimo avuga ati noneho cyagiye he ahubwo agaruka akunda akanjye kureba cya gikobwa ibintu cyakirinye ni ukuri ni support mwamuduha mukomerezaho iyo support nayo tuba tuyikeneye kuko umuntu kwanga agerageza kureba ahantu ugeze kugira ngo urwango rukomeze rwiyongere kandi uko rwiyongeragiye uburi murande uburi muranyiza iyo ujya muri comment ukandika ati wini uri umwana mubi uri umugome it's okay nyine wini ni umwana mubi wantekerejeho sibyo cyangwa neri wo mu rugo rwanjye ni umwana mubi ariko nerura ni ukuri ndi umwana mwiza. Neri ni umwana mwiza gusa nyine uzi ku acting hari roho wakitinzemo mu isi dutuye uri ikimuga mu izina rye ubana n'ubumuga wabanaga n'ubumuga rw'amaguru. Noneho nuza Nario aza kugutereta aho ni umukobwa mwiza uri classy wisohokanye wicaye nyuma avumbuye ko amenye ko kuhaguruka wapi ubana n'ubumuga aragutuka kubaza impamvu utabimubwiye akiza ngo tumubwire ati ngiye mbana n'ubumuga vanga. So biramubabaza ahita ahaguruka arigendera. Biriya bintu ni isomo rikomeye kuko abantu babana n'ubumuga nabo ni abantu cyane kandi ibyo yakora n'undi yabikora nabo bagira urukundo ahantu baba batandukanye rero ntitukabahakata akenshi bari abantu ahubwo baba bakeneye urukundo rwacu cyane kurusha undi muntu baba banarukeneye kurenza twebwe turukeneye kuko twebwe niyo utari nyuma ndigendera nta kintu bimbwiye ndajya kwishakira ibyanjye ariko bari abantu bakeneye attention yacu kubera iki baba bumva nyine ari bonyine baba bumva bafite inenge runaka kandi ntago ari ngo ntago ari byiza k'umuntu guhora yigunga bivamo depression nibyo bitera n'abantu kwiyahura. None se uvuga iki kuri depression iri mu rubyiruko? Iri mu rubyiruko gute depression? Like hari ukuntu bavuga ngo nta rukundo rukibaho cyangwa se ugasanga nk'umuntu nka kuno meza ugasanga nshobora kuba mfite wenda nk'ikintu runaka nyine ntajya mpfa kuvuga sibyo. Okay, nshobora kuba mfite depression wenda y'ukuntu nifuza kubaho nk'uko undi muntu abayeho. Ahubwo ikintu ukuntu dusigaye tubayeho muri ino minsi ntabwo tubaho turi twebwe mbaho mvuga ati mana yanjye mana izamfasha disi nzabeho nka Judy buriya Judy ndashaka kumera nka we ndashaka kuba umustari nka we ndashaka gukora iki nka nyine nicyo kibazo dufite tureba twebwe akenshi izina mbuga nkoranyambaga nizo twitegereza cyane urazireba ugahita wumva nyine ushaka kuba nk'abo bantu ubonye
kuri izo mbuga urareba kuri TikTok ujya kuri TikTok ukabona umwana ukuntu afite aba followers ukuntu umwana asokera ahantu harenze abari ahantu heza bari kumwe n'abastar tuvuga ati akose kubera iki ntaba ndi kumwe nabo ugasanga hajemo gukora ibintu bitari byiza atangiye kujya wenda tuvuge mu muri abo ba sugar daddy kujya bamuha amafaranga kugira agende yifotoreza kandi nta wenda famille ya niyo kujya ntagabantu turi ku rwego rumwe yegora ubu nzabona waje hano wapostinze sintekereza ati yaje kuhakorera ikiganiro mbonye ka video uri ahantu heza kuma ntekereza ati judisha yasohotse hari aho nanjye ngomba kuhajya nanjye hari ahantu ngomba kuhajya ntago ngomba kuba ukubayo ko ntago turi abantu ufite ubuzima bwawe nanjye mfite ubwanjye rero tube twebwe nyine ibintu akenshi byo kuvuga nyine ntago kuba kuvuga ati mfite role model ni byiza kuko biguha courage yo gukora kugira ube nkawe ariko ukora ibyiza ukora ibibi nabyo ni sawa ariko ibyo bintu ni byiza kuko like abenshi mu rubyiruko nyine dufite ukuntu nyine twifuza kubaho nk'abandi bantu kandi nyine atari ko tumeze ibyo bintu rero nyine none bituma none depression ni inama nyine wabagira no kubabo umuntu akabaho uko ameze nyine mu buzima bwe busanzwe umva ubeho wowe ubwawe bagukunda batagukunda none se nari mu buzima busanzwe na nari muri filime batandukaniye hehe nero mu buzima busanzwe nero mu buzima busanzwe atandukanye nero muri filime nyine urumva hariya ndi umukobwa ubu akenshi nkunda gukina ngira amahane ndakara nkubita abagabo nkura mana yanjye umuntu nzi neza neza unzi umuntu nzi uzika nzi arabizi ko neri wo muri filime atandukanye nanjye pe umuntu nzi ababizi kuko ni ibintu bigaragara kuko buse hari nka filime nakinnye nkura irunga arakabonye njya mu kabarenganya mbwira ati inshura cyangwa uteza abantu kandi nta n'ikintu twakoze ari n'ubwa mbere duhuye narangije ndambwira ati ndashaka ko tuvugane nkajya ati mereze mu 50 cyangwa mvuge ko twaryamanye ukanga kunyishyura uri kumva arambwira ati kandi nakoze ndambwira ati kumenyanaga ntabwo ari ngombwa we nyishyura urumva ibyo ni isomo kandi bibaho ibintu tuba turi gukina ni ibintu bibaho noneho nero mu buzima busanzwe aratuje umwana witonda kunda no gusenga nero muri filime akaba ari nabyita nko kuba inshinzi ariko no gukina nitonda ndabikina nyine role ndakina ariko biba bitandukanye pe nyine iriya ni ibintu baba banyandikiye bakambwira kina gutya iyo role tuvuge iyo nakinnye ndi wini hariya mba ndi wini nago mba ndi neri mba nambuye isura kare uba wahindutse ni ukuvuga ngo ukuntu umwactrice ameze iyo ageze imbere ya kamera abari ahinduka undi muntu bamusabye kuba we kubera ko akenshi hari n'igihe usanga amagambo ukoresha script iba yanditse ntabwo wayakoresha ntabwo agakira ndahira agakira kari kugeraho higo mugira ibiheri oya ngoze kunebwo batibuka atinze ngo n'umwereke kari mano uzukuri kuntera ubwoba mana uko ntere uri kubivuga mana uransumba icandi ati bukatinze mani ni giheri yo nsa nabiye mugira kireka niba ari mana ngese ubona bona bikuye nsa nahantu naciye uri kubi mana neza ko utagikura mana yanjye sha kiri kugenda mana do utumye ni meta ya mana nyine kimure waze mana judi nini judi uri umusazi urimo urabirebuka nyihorera mana kiri kugenda kiri kugenda yeze oke ukunera ubwo katurebe mana uransumba byaba byiza wicaye ndetse ntabwo uri kubibona kihorere nawe mani kihorere oya muraho bro nyine uri muremure icara nyine
Icara. Dorishizeho umupira. Ukugiraho umupira wowe. Nese ubo wagikuye? Nago mbizi. Kihorero raza. Oya shaho Judy. Ndagukubita uratuma njya mari ya gukuramo imyenda. Judy nago gikuye. Nese rugukabona? Kagiye imbere kari kugenda. Kari reka njye gukora. Umva se reka tusoze rero. Buretse. Ni Frank mwae. Ne. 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 Sibyo bino bikuye ubabwire ko nabitekereje sizo kanina nabona gatiri kubwari gatishemo karagaci yambuye abantu bino murabika wacizo kamera se oya nta uhaguruka nago yagenze nta seriye mana nta kintu kindi nta kintu kikore niyo mfana kugenga icaruransumba arasuka ari mu mugongo naho aransumba akirime ubu uri kumva kubyemera byanze nkuko hari mikino Nachi no chikuri. I'm going to go to the house. Mundandi Nachi, the chicory of man. No good. The ones and Jeffrey were not chicory. Mr. Conalinji. Nanjis, I was never Jesus and the Vogatil and Roman and Jarangu with another name. Oh, I'm grumpy. No, I'm grumpy. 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 Nese nurera bizi oya nago arabizi gusa navugaga ndi kumureba ngaseka nyine ubwo ngashaka kwabikenze wakatinze wakatinze kwa mwemwe katinge wakatinze uri umwana mwiza wakatinze mwa ndagukunze baguha kare wabumbaje we baguha niba uri kwa katinze nako kizaso mane biya bintu so guys thank you for watching urumva ari ikintu bitwaye nirukangaga kuriya none nose kuri nicaraga ndebera ndebera bisibirimo guys thank you for watching uyu mwitaneri numukobwa mwiza gira discipline abantu muzika ari incinzi cyangwa se mu mufatuka atari ntaga ariko bimeze nge ni incuti yanjye tumaze imyaka hafi ngahe turanakinana mu rugo rwanjye so ndamuzi imbere ya kamera ndanamuzi inyuma ya kamera So impamvu rero ushobora kumuzi kuriya cyangwa se wanajyaga muri comment ukamutuka ahubwo wakanditse ko ari umwactrice mwiza kuko akora ibyo bamusabye. Yeah. Sibyo? Akora usha uri kunyamamaza. Nuko ari ku Imana. Noneho ni numukinnyi mwiza unashaka gukina muvi cyangwa se uri kuyitangira. Bya gufasha kuko numwactrice mwiza yakina ari kurira yakina agira urukundo rwinshi yakina ushaka ko ari umuntu nyine rori yose inshinzi ya danje ibyo byose arabikora numwatwise gusa mu buzima busanzwe ni ibintu bitandukanye muri mama Judy tuzagutumire cya muri papa Judy nanzwe yitwa papa Judy eh ubu ngo bari kuganira na Judy mama Judy nzamuza uzandane na papa Judy papa Judy nawe nzamuza ahubwo na namufasha akaba ari ngi uzajya umurarura sibyo arata ariko uzikara ibyo akazi ndazabonye muri papa Judy so guys thank you for watching ndabakunda cyane keep supporting me komeza mu supporting noneho niba hari ndi muntu wifuza ko nzakuzanira ubyandike muri comment we love you ciao ciao noneho nenyoje kwibwira ngo mukore subscribe niba ari ubwa mbere wari udukurikiye please nibagirwe gukora subscribe comment share niba iyi video wayikunze unahe inshuti zawe nazo zirebe turabakunda cyane niba utameze neza imana ikorohereze I love you so much